afite hanyuma dukadutaruke dufite umwanya mutoya mufite kandi byinshi byo kuvuga ariko roho mutagatifu cyangwa isengesho ribahuza rite mu bintu abantu batumvikanaho n'ubu mwarashakanye hari ibyo mushobora kutumva kimwe isengesho rifasha rite nyine abashakanye se harugumishara mugasengera ibibazo mufite mukagira ibyo muhuza nigeze kubaza Joseph ndefa bona na madame nagira ngo nawe umbwire Bertire ni umuntu utsimbarara ku cyo yavuze gusa ntanabe kwizima ubigenza ute urabisengera urahendahenda defo nk'ebyiri na karite nk'ebyiri ngo nawe araza kutubwira uko akubona yego murakoze cyane ndashimira imana ndetse nshimira na roho mutagatifu ko ko gutsimbarara niki tugeze mu rugo byararangiye sinzi nawe byakinguwe manza nuwagiye kubishyingura sinzi niwe yaranagarutse ikiriho nuko mu buzima bwe nicyo nyine ivugururwa muri umutagatifu rigenda rimara mu buzima bwe ararakara ku buryo kurakara mbere akaraga gashira n'iminsi nk'ibiri itatu urumva nisenge mugoroba nyine ryabaga nyine ari isengesho ryo kugira ngo nyine isengesho nyine ryakozwe ariko uyu munsi wa none ndashimira imana ko nafashe icyemezo ko nta mucinyi ugomba kurara mu rugo niyo byaba ngombwa ko twagira icyo dupfa de kugerageza uburyo bwose bushoboka ku buryo umwanya w'ikiganiro mu rugo ugomba kuboneka tukamenya hari ikibazo twamara kumenya hari ikibazo tugahita dushaka n'igisubizo niba ari no gusabana imbabazi nabyo bikaba ariko bikarangirana n'uwo munsi kugira ngo bwa buzima bw'urugo bwongere bugaruke kandi bugitanga hanyuma ikindi nacyo ni kutubahiriza igihe ko mu buzima bwanjye nyine kubahiriza igihe byo ni ibintu bifite umwanya ukomeye kuko binida kugira ibibazo n'abantu ubwo rero kubana n'umuntu tubahiriza igihe nabyo byari ikosi uyu munsi rero nabwo nshimira imana ko bigenda bihinduka kuko nihaye gahunda ko muri kwa kundi kubahiriza igihe nayo ngomba kubafasha kumufasha nayo nkamufasha kubahiriza igihe turagomba kugenda tugiye ahantu arakora ikintu kimwe nanjye nkora ikindi kugira ngo ya minota dutinda cyangwa se ntago nagenda ngo negame hariya ngo nakore ibintu byose kandi nzi yuko tugomba kujyana icyo gihe rero biradufasha kandi uyu munsi ntabwo turi gukererwa cyane ntago birazijyana kujyana kuko ntago turemye kimwe icyo namaze kwiga nuko nzirikana ko tutaremwe kimwe kuko Imana ntago idushyiraho kugira ngo twuzuzanye nibyo na Paul numwe yandikiye abanyakore nababwira ati dufite ingabire zitandukanye ariko izo ngabire zose zibereyeho kuzuzanya naje gucengera rero iryo banga ry'uko mu rugo turiho turi babiri ariko ingabire dufite ni ingabire zuzuzanya yego urakoze Bertire turi hafi kujya ku musozo yatubwiye utuntu nka tubiri kurakara ariko njyewe nanagushyigikira by'umurakare wenda hari nubwo wagize amakosa kandi ni ukutubahiriza igihe